umwirabura w'umunyamerika Martin Luther King Jr. wabaye pasteri, doktori, umunyepolitike, akaba n'umwanditsi ukomeye wamenyekanye cyane ku mbwirwaruhame yise I Have a Dream. Yayoboye Minisiteri ya Gikristo muri Amerika ndetse aba indashyikirwa mu guharanira uburenganzira bwa muntu. Yabonye izuba ku 15 Mutarama umwaka w'1929. Avukira muri Atlanta mu leta ya Georgia ni muri leta zunze ubumwe za Amerika. Mu bwana n'ubugimbi bwe yakuriye mu muryango w'abirabura bari abanyedini cyane. Ibyo byatumye akunda gusoma Bibiliya bikamutera umwete wo gukora n'ibyo biri kwigisha. Ikintu kimwe cyamuteye kwibaza kuri Bibiliya cyane ni itegeko rivuga ko abakristo bagombaga gukunda kabone n'ababagiriye nabi. Martin Luther King Jr. yatangiye ishuri akiri mutoya cyane kuko mama we yari umwarimu mu ishuri iherereye muri Atlanta. Bitewe n'uko yari azi ubwenge bwinshi cyane ntiyarangije secondaire yarasimbutse ku myaka 15 yahise ajya kwiga muri Moore House College aho mu mwaka w'1948 yahakuye impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'imibanire ya muntu. Nyuma y'igihe gitoya itorero ryaramuhamagaye ngo atangire urugendo rwo kwigisha uburinganire maze bamwohereza kwiga mu iseminari. Aha King yahakoze ibikorwa by'indashyikirwa aho yigishije abayobozi agendeye ku nyigisho za Mahatma Gandhi uyu bahoze ari inshuti cyane zo kurwanya ivanguramoko. Yabonaga abazungu bakora ivanguramoko amoko, imyizerere ye yari ishingiye ku idini no kurwanya amacakubiri. Ahari ni byari imbaraga zuzuzanya mu buzima bwe maze akora ubushakashatsi kuri filozofiya na teoloji muri koleje. Atangira kubona ko agomba guharanira ubwisanzure n'uburinganire mu nshingano ze za Gikristo. Mu gihe cye hariho ubusumbane aho abazungu bakandamizaga abirabura, ivanguramoko cyangwa gutandukanya abazungu n'abatari abazungu. Abirabura n'abazungu babaga mu turere dutandukanye bakarira muri za resitora zitandukanye ndetse bakagenda bicaye mu bice bitandukanye mu modoka za bisi. Hari n'ubwo abirabura bahiswaga kwinjira muri za bisi rusange. Muri icyo gihe amategeko yanengaga byinshi mu bigize ubuzima bw'abirabura agatuma bahembwa amafaranga make cyane ku kazi kabo bagakora n'amasaha y'umurengera ari nako bakoreshwa imirimo ivunanye bakabaho no mu buryo bubi cyane ndetse bagahabwa uburezi budafite ireme. Nta mwirabura wagiraga uburenganzira bwo kubona akazi muri leta no kwemererwa gutora cyangwa gutorwa. Bakorerwaga itotezwa mu buryo butandukanye. Ku itariki ya 18 Kamena umwaka w'1953 King yashakanye na Coletta Scott baje kubyarana abana bane. Mu mwaka w'1954 King yari afite imyaka 25 y'amavuko gusa yaje kuba pastoro mu itorero ry'Ababatista muri Alabama. Martin Luther King Jr. yagize impinduka zikomeye aho yashinze itorero ry'Abaprotestanti mu mwaka w'1955 agendeye ku mahame ya Gikristo. Yahanganye n'aka karengane kakorerwaga abirabura ayobora n'ishyaka ryaharaniraga uburenganzira bwa muntu muri uwo mwaka n'ubundi. Yateguye imyigaragambyo y'amahoro mu mujyi na za leta zitandukanye agenda asakaza ubutumwa bushishikariza abayobozi n'abaturage kumva ko naho batandukaniye bityo bagafarwa kimwe. Mu 1963 ku itariki ya 28 Kanama Washington DC ku ngoro y'urwibutso rwa Perezida Abraham Lincoln habereye imyigaragambyo y'amahoro yari iyobowe na Martin Luther King Jr. Imbere y'imbaga nyamwinshi y'abantu babarirwa mu 250,000 bari bahateraniye yagize ati "Fite inzozi." Nyuma yo kwitegereza ihezwa rya bamwe mu birabura muri leta zitandukanye Mississippi, Alabama na Florida, mucyo yise inzozi yakomeje agira ati "Fite inzozi uyu munsi hari igihe ishyanga rizahaguruka rikabaho mu myemerere yaryo. Uku ni ukuri kudufasha kugira ngo abantu bose bagaragaze ko bari mwe kimwe. Fite inzozi ko ku musozi wa Georgia abana bahoze ari abacakara basicarana ku meza y'ubuvandimwe. Fite inzozi ko igihe kimwe leta ya Mississippi yuzuye akarengane no kugandamizwa izahinduka ikibaya cy'ubwuzuzanye n'ubutabera." Mu mirimo ye ya buri gihe King yavugaga kandi akandika iby'ingenzi agakora nk'umuntu ukora akazi ko kwigisha ijambo ry'Imana. Mu mwaka w'1964 ku itariki ya 14 Ukwakira yahawe igikombe cy'amahoro. Icyo gihe akaba yarabaye umuntu wa mbere muto ku isi wari ugihawe. Akaba yaragihawe kubera guharanira kurwanya akarengane muri leta zunze ubumwe za Amerika. Mu mwaka w'1957 Martin Luther King Jr. n'abandi baharaniraga uburenganzira bwabo bishyize hamwe bashinga Southern Christianity Leadership Conference. Iri ni itsinda ryari rishinzwe hagamijwe guhuza imbaraga z'abirabura mu madini yabo kugira ngo barwanye ihohoterwa n'akarengane. King akaba ari nawe wari umuyobozi waryo ndetse n'icyo gihe yari umuyobozi wa Big Size. Bakaba bari bagize uruhare mu gutegura ingendo zasabaga imirimo n'uburenganzira by'abirabura i Washington. Yiyemeje gukomeza kurwanya urugomo n'ibitero byarwo kandi abasha gushishikariza abaturage be kubikora nubwo uburakari bwagendaga bwiyongera ndetse abaturage bagasaba kwihorera. Ariko Luteri yababuzaga kubikora. Mu mwaka w'1956 imyigaragambyo yo guharanira uburenganzira yaratsinze igera ku ntego maze abantu bahabwa uburenganzira bungana nta muntu usumba undi. Mu
mwaka w'1964 kubera ubwitange bwa Martin Luther King Jr. Itegeko ryo guharanira uburenganzira bwa muntu ryahise ritorwa muri icyo gihe. Muri iyo myaka aharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ndetse akazana benshi kuri Kristo. Yarasiwe kuri motel ya Lorraine i Memphis muri Tennessee. Akimara kuraswa yajyanywe kwa muganga birangira ashize mu mwuka. Yitabye Imana kuri nyinshi ukwezi kwa kane mu mwaka w'1968 washize imyaka isaga 54 n'iyi muvuga butumwa kaba ni mirimbanye uburenganzira bwa muntu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Revera Dr. Martin Luther King Jr. yishwe. Mu magambo make Luther yifuzaga yuko iteka igihe gihora ari cyanyacyo kugira ngo dukore ibyiza. Ikibazo gihoraho kandi kihutirwa mu buzima rwakagombye kujya kwibaza ni ese ni iki nakorera abandi. Mwakoze kubana natwe. Ngende ya Kizimana Emmy. Shalom.